稣你为受的压住你有推过的力量一米八八路你别Tubaye ikaze kuri mwebwe mwese mukomeze kubana natwe ku Kwizera Yesu TV. Kwizera Yesu TV ni yacu, ni yanyu, ni yacu twese tuyisanzuraho. Tubashimire ko mukomeje kubana natwe mu buryo mwe kubundi kandi murabe twereka tukayibona turanabikomeza kubashimira. Aho muherereye mwese rero turabasuhuje kandi nyine turabakiriye cyane. Ndi Clement bajya mayi nk'ibisanzwe. Kwizera Yesu TV hano icyicaro gikuru cyayo ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika rwose nicara kuri televiziyo ikurikiye uzamenye ngo ni icyicaro cy'iyi televiziyo kibereye rero tugwaye ikaze wisanzure ugere hose nk'uko tuba atwa abigambiriye hari ibazo bikomeye cyane maze kugenda byibazwaho ugasanga abantu niba ari inyigishirize mibi niba barigijwe nabi ntabwo tubizi ariko ikintu kitwa kwitiranya ibihe ibintu biraza intambara zaba muri Ukraine na Rusiya mu Rusiya ati rwose isirarangiye birakomeye nyamara ari mfata abantu wese akabivuga uko bishaka n'ahandi ugasanga wese akabivuga wiki twakiriye uyu munsi twishimiye kubana na GMV agiye kutwibwira ariko ni GMV agiye kubibwira tuganire nawe atubwire kuki abantu bitiranye ibihe kuri we bihe ni bihe y'ibihe niki ibihe kuko abantu babyitiranye basanga byabayobeye no kubera iki turakwakiriye mukozi imana muraho neza munyamakuru amakuru ni meza kutikubona kugira morale tu morale iyo ni ngombwa mu buzima iyo yibuze watakaje ikintu gikomeye mbaye neza aya merci ni bisanzwe kuri ku imana mbaye neza pe kwihesha agaciro nk'abakozi b'imana bagabura ibyayo nabyo biri mu nshingano Mushobora kwambara neza gutya inyuma imbere atameze neza kwambara neza ikiza cyabyo biguhisha amakuru y'abantu yego yakoze cyane ninde turi kumwe nitwa Sinzabakwira Jean Marie Vianney ndi umugabo ndubatse mfite madamu n'abana batandatu hanyuma ndi umwe evangeliste ndi sengera mu itoro rya ADPR hariya ibatsinda yego yatorero rikunda kuvugwa cyane mu itangazamakuru iryo ryanyu ndeka rivugwe nuko ririmo umugeni mwinshi yego twasimbuke ntabwo ukunda kwirana ibibazo mujyanikira mu buyobozi bwabo twasimbuke bakagira imana kwe nago cyo tuzanye hano ariko nyine mukomeze musengera ubuyobozi sibyo ubuyobozi bw'itorero biri mu nshingano y'abanyetorero gusenga rwose abera baryo bahora uri maso basaba umwami ngo azarirengere yego abera baryo naba ari bamobejejwe se naba barirwamo bari mwibanga ntago abarondoza umubiri ngo bamenye ariko barahari basengera itorero ariko bari no hirya no hino hose ntago ari muri ADPR gusa yego riri mu moko ataramwe barano akamera mana bajya basengera bari numwera waryo numwere waryo nari mvuze ngo ntago umwera cyangwa se reka mvuge umunyetoro nti wa mu burondoza umubiri ngo mumenye kameramani wacu zigiye mwibasira cyane ikiza nuko batari bamubona uzaze hano tuganire sibo bimeze kameramani buriya nawe yagomba kuza kaza murakoze cyane GMV turakwakiriye cyane murakoze Kwizera Yesu TV tugwaye ikaze hanyuma ibibazo byo kwitiranya ibihe kuri wowe ibihe ni iki nibirivuga iki ko abantu bakomeje kujya bumvikana bitiranya ibihe ugasanga ashaka kubivuga uko bishaka cyangwa se niba ari kibaye ugasanga bagiye kukitwaza ibihe kuri wowe ibihe ni iki urakoze inshuti yanjye kuri njyewe ibihe nyine ni ibihe ariko waruvuze uti abantu bitiranye ibihe babona bakabigeranya no kuba Yesu imperuka yaje navuga ngo hari ababibona gutyo bakabyina mbere y'umuziki nabyita ko bari ukubyina mbere y'umuziki hari aho ntemeranya nabo yego hari aho ntemeranya naho ibi byo kumva ngo intambara muri Ukraine n'Uburusiya ibyo kumva ngo intambara hirya no hino mu bihugu by'Abarabu ibyo byo ntago bivuze ngo Yesu yaje ntago bivuze ngo Yesu araje cyakoze ni itangiriro ryo kuramukwa ni bimwe mu bimenyetso byerekana ko Yesu ari hafi kugaruka ariko ntago bivuze ngo araje
cyakoze ngiye cyo nemera cyo nuko nshingiye kuri Bibiliya Matayo 24 murongo wa mbere ibimenyetso Yesu yavuze bizamubanziriza ko najya kuza hari bizagaragara uziko abanga ubwami buzatera ubundi bwami ibyo ngibyo rero byo ni itangiriro ryo kuramukwa ariko Yesu ntabwo aje haracyari byinshi bitarasohora yego kuki se byo bigiye kwibaza ku bihe bikunda kugaragara mu bantu b'abakirisitu bakirisitu bafite iki kibazo ubundi ugiye kureba usanga abantu barihuse kuvuga ngo Imana iravuze kandi itavuze usanga abantu barihuse ariko akenshi wabikurikira ugasanga abenshi bajyanye n'inyungu zabo inyungu zabo bishakira akenshi kandi iyo umuntu agiye kuvugira umwami kandi umwami atamutumye bijya bikomeretsa imitima y'abantu bikanatera abantu guhaba kandi umwami ntacyo yavuze yo bisaba kwitonda nukwitonda none si bihe ntibyahozeho kuva kera hari bihe bitagira ibihe byabyo ibihe byahozeho ariko aho tubihera imbaraga iyo tubibonye tukabikomatanya na Bibiliya hakabaho no kubigenzuza umwuka no gusenga usanga n'ubundi umuntu atakwirara kuko ikintu cyavuzwe na Yesu iyo ikintu cyavuzwe na Yesu nicyo kwitondera swati kwitondera kugisobanura uko wiboneye swati kwitondera kukivuga wowe bijyanye n'amarangamutima cyangwa se nuko ibintu bibona bisaba kwitonda cyane bisaba kwitonda noneho rero kuki bigaragara cyane mu bizera abantu bajya mu matoro n'amadini ugasanga ibihe barabivuga barabyitiranya biterwa n'iki nukubera ko bamuhanuzi nukubera ko babyigishijwe nabi turacyashaka impamvu ituma abakristo bitiranya ibiki mbo ubu kubera ko wenda hariho kwitiranya ibihe bivuze ngo nibihe nyabyo biramutse bije abantu ntibamenya ko byaje kubera ko nyine babyitiranyije ibihe nyabihe bitaraza bashobora kubyitiranya none na bya bihe nyirizina byaza nibamenye ko byaje gusa icyo nemeranya nacyo nemeranya nabo abo bavuga gutyo icyo nemeranya nabo nuko hari ibyo tubona duhujije na Bibiliya Bibiliya ijambo ry'Imana ryera tugasangwa uko ari ukuri kw'Imana kuko Bibiliya ivuga ngo Matayo 24 ijambo ry'Imana ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo 24 hatwereka ibimenyetso byerekana kugaruka kwa Yesu no kurimbuka kwa Yerusalemu hanyuma iyo usomye ni Yesu wabyivugiye si intumwa asaba abantu ni Yesu wabyivugiye yavuze ngo muzumva ubwami bwateye ubundi bwami ishyanga ryateye irindi shyanga ibyo byarabaye kuva na kera na uyu munsi biracyaba twibukiranye yuko uyu munsi wo kugaruka kwa Yesu we yivugiye ko n'abamarayika barawuhishwe nawe urahishwe cyakoze ijambo rivuga yuko ubwo bazaba rya banywa bashingira barongorana aribwo gutungurwa kuzaba kuri benshi rero wenda mvuze kubimenyetso byo iby'ubwami buzatera undi bwami byarabaye harimo n'izindwara z'ibyorezo nibyahanuwe aho ndemeranya nawe nibyahanuwe aribyo twabonye ari nibizaza nibyahanuwe ari nayo mpamvu umukristo wese ahari umunyetorero wese ahari akwiriye kuba maso kuko izi ni ingaruka n'ibimenyetso by'ibihe cyangwa se n'imigendo kwa kundi umugore atwita atari yakubitwa n'igisi hari icyo bita imigendo imubanziriza ibi rero natwe tubona izi ndwara z'ibyorezo z'urudaca ziri ku matungo n'abantu n'ibiribwa izi ntambara z'urudaca uru rukundo rwa benshi rwakonje kuri wa bantu bari kwicana n'iki ibi byose ni byahanuwe bigomba gusohora ni nayo mpamvu nta n'isengesho twasenga ngo bisubireyo kuko uko byagenda kose ibimenyetso by'imperuka ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu bigomba gutambuka ntabwo twabikumira ubwo imperuka yabitariho ariko izaza ariko ibi n'imigendo none se ubona kuvuga ku bihe nk'uko uri kubivuga ababyitiranya ni abakoresha Bibiliya cyangwa n'abahanura baza muri bwa buhanuzi bwo mu ndimi ubu usanga hari abantu bavuga indimi ukaberwa nawe bazigiye ukaberwa ibyo bari kuvuga mu by'ukuri ni bande hagati y'abakoresha Bibiliya n'abahanura ni bande bakunda kuzana ibyo bintu bijyanye no kwitiranya ibihe urakoze cyane mbo akenshi ubuhanuzi bwa mbere ni Bibiliya iyi Bibiliya ni ubuhanuzi batavangiye cya kabiri ubuhanuzi bwose bwemerwa ari uko busohoye icya gatatu ubuhanuzi nyabuhanuzi ni ubuhanuzi buhanurwa icyo uhanuye ukagihanura kitaraba ahubwo cyamara kuba bakavuga bati runaka yari yarabihanuye ubwo nibwo buhanuzi naho ubuhanuzi buhanurwa ari uko ikintu cyabaye ubwo nta buhanuzi burimo cyane ko abenshi babuhanura bijyanye n'indamu bashaka cyangwa se bafite izindi nyungu zabo tutamenya bifitiye erega reka nkubwire n'ikintu hari ikibyishi inyuma yes erega umuntu ashobora no kwitwaza ubuhanuzi bitewe n'uko yanga igihugu si urugero
akavuga ati murashize murapfuye murarimbutse iri kandi niyatumwe n'Imana ahubwo nifuhe ry'ibyo wenda adafite abo bahanuzi bariho ariko iyo usomye Mateyo Yeremiya 23 Yeremiya 23 Bibiliya irabavuguruza Imana irabavuguruza yavuga ngo abo bahanuzi singe watumye abo bahanuzi singe watumye ngo ahubwo ngo bahimbye iby'imitima yabo ibeshye suka abahanuzi nange ndu muhanuzi nanjye ndu muhanuzi ariko guhanura kakanya no ntago nabishobora guhanura biza nk'impanuka biza nk'impanuka nagahugeze washobora guhanura ntago umuntu abihimba guhimba barahimba ariko umuhanuzi nyamuhanuzi bimuzaho bimutunguye ntago ari na radio ari gifungura ukumvira samiye ntivuze ntago rero iyo bivuze ngo guhanura ni ibintu wavuga ahugeze hose biguhanura nk'ubu nshobora okay muri bibiliya nshobora guhanura muri bibiliya ariko ubuhanuzi bwo mu ndimi ubu ngubu busanzwe Imana inyura mu muntu mu ndimi ntago ari ibintu upfa kuzana ni ibintu biza bigutunguye biratoboka twagusaba ngo vuga indimi unahanure kano kanya ngo bishobore naba mbaye umuhanuzi w'ibinyabinyoma cyangwa se babandi Timoteyo Pawulo yabwiye Timoteyo bazahimbisha mu bice bine umurongo wa mbere yuko hari abigisha bazigisha inyigisho z'ibinyoma zijyanye n'irari ryabo rero aho ngaho umbwiye ngo ngaho hanura n'isake ibika ntabwo wayibwira ngo bika turebe ngo ibikwemerere igihe cyayo cyo kubika iyo kigeze irabika kwitiranya ibihe ibi bintu by'abahanuzi guhanura na bibiliya ubona uvuze ko akenshi bigaragara mu guhanura erega reka mvuge ijambo ni nabwo ntambukije ikiganiro uyu murimo w'Imana twagize ikibazo hari abantu baje barahamagawe baza bahamagawe n'Imana noneho haboneka n'abandi baje bihamagaye cyangwa bakurikiye imiryango yabo baza badahamagawe bibasiriko reka mbishyire muri iyi nyiti ivuga ngo twagize ikibazo cy'abanyamuhamagaro n'abayihamagaye barahuye bahurira mu murimo birangije bibasiriko abahamagawe n'Imana n'abihamagaye bamaze guhurira muri uyu murimo bibasiriko ari nayo reka nkubwire rega buriya isambu ya data ishobora kuba yareraga ariko hazamo abapagasi babi ikarumbye ikarumbye nshatse kuvuga iki nshatse kuvuga ko ntago twese twahamagawe ntago twese twahamagawe hari abantu baje bafite inyungu zabo bwite bishakira mubabona se tujya dukubitana naho tubisikana nabo none se nk'ubu urugero reka ngo urugero niba wampamagaye uti ngwino utambutse ikiganiro narangiza nkakubwira intari ko rero ni banza ushyirire kuri konte amafaranga ya naya mbone kuza ubu ni umunyakiraka ubu ni umunyakiraka ariko niba naje nivuze nti okay niba ngiye gutambutsa ivuga butumwa ryiza ry'ubutumwa bwiza ari umurimo w'Imana Imana izampembera muri uyu murimo reka n'ubundi Imana yarampamagaye yambwiye ko izampembera muri uyu murimo reka nihute ngende buriya impamvu mpamagawe abandi batabahamagaye icyo gihe ngomba kwikoca ngo bangore reka nshakisha uburyo nkugeraho ariko niba nakwiye nkushyirira kuri kote ntabwo nje ku murimo w'Imana nje mu kazi nze mu kiraka abo rero nibo twagiye dukubitana nabo ari nabo bigatera sirikwe kuko ushatse kuvuga gutyo abashobora kuza turi muri bya bihe abantu bitiranya yenda nabo ngabo barebaza muri ibyo bihe ku buryo bagira baterana amasirikwe kubera iki se wumva ko umuntu wabagaho n'Imana batagomba kubihemberwa ngo abone aya mafaranga Yesu yigeze abavugaho aravuga ngo yabanje guhera kuri bara bakora bashaka gushimwa aravuga ngo nimukora mugashimwa muzahembwa iki k'ingorano zanyu muzamuzibonye umunyamahamagaro akora adategereje gushimwa n'abana b'abantu umunyamahamagaro akora adategereje gutahukana ibihembo cyane ko igihembo dufite kuri twabahamagawe abizera ni ukujya guhabwa ubugingo bugira gute buhoraho yego cyane ko umuntu ukorera Imana ataryarya atabeshya adashaka inyungu ze ku giti cye Imana ijya imugirira neza niyo agenda nta pfunwa agira ubu hari ikintu wenda naguha urugero hari ikintu ujya wumva ngo agaciro ni amavuta ngo amavuta ngo agaciro ngo ni amavuta njyewe ntago mbyemera agaciro ni imbuto kuko ushobora kugira amavuta nta mbuto byose bikaba ari zero nunyumva bunanyumvira ahangaha agaciro yego ni amavuta ariko agaciro cyane ni ukwera imbuto zikwiriye abihannye ushobora kugira amavuta ariko nta mbuto
warataye agaciro mu karitsiye, warataye agaciro mu itorero. Ndabivuze n'ubu nabisubiramo, agaciro ni imbuto zikwiriye abihanye. Icya kabiri agaciro nuko Yesu yagiye ku musaraba akabambwa, akitangira itorero, abari gufata ukaba turi bazima. Ako niko gaciro, agaciro nuko ari imbuto zikwiriye abihanye, agaciro nuko Yesu yazutse. Ibindi byose umuntu yagira ayo mavuta ariko ari umunyabyaha, umuntu yagira amavuta ariko ari inyuma y'itorero, umuntu yagira amavuta ariko ari umusamba, ari umwambuzi, ari umusambanya, ari umuruju. Ntabwo agaciro ari amavuta. Nibyo abantu bakunze guhangaho cyane ngo amavuta. Kwitiranya ibihe rero kuri hagati yo kuvuguruzanya kubahuye bahamagawe n'Imana bandi bari hamagaye ati bigatera sirikwi. Urabibona ko muri iki gihe kuki iki gihe cya none n'icya kera ni hehe ari kuvugwa cyane ibijyanye niyo hagaragara cyane abitiranya ibihe n'ubu ni kera. Ese niba ari kera byaterwaga n'iki, kuri ubu ngubu biraterwa n'iki? Bundi aho naho iyo mpageze njya mbasha gusobanura abanyumva, ntabwo ibihe bya kera twakongera kubibona. Ntabwo twabibona kuko kandi ku bantu bavuganye n'Imana kuva na kera ibi ntabwo bidutunguye. Ntabwo bidutunguye, usibye na Bibiliya wende bivuga, ariko bino byavuzwe byahoze byarahanuwe byaravuzwe. Ntabwo ibihe bya kera twakongera kuko kera kayijamahe, kera buriya hari urukundo, hari urukundo mu itorero. Wenda urugero impamvu hari urukundo, ndabyibuka abaririmbyi nk'iyo barwazaga umuririmbyi wabo bajyaga kumuhingira, bakajya kumuhingira bakamuterera intabire, umurwayi akazajya gukira imyaka yareze rwose, ukabona ni ibintu binejeje cyane. Ibihe bya kera umukristo iyo yajyaga icyapfa na mugenzi we byakemukiraga imbere y'abanyetorero, bigakemukira imbere ya mushumba ya pastoro, none biri gukemukira mu batizera. Kandi ngira ngo zimwe mu nzandiko Yakobo yanditse anenga abanyetorero, yaravuze ngo dore izina ry'Imana riratukwa ku bwanyu hanze mu bapagani, musigaye muburanira mu batizera. Urabona ugasanga nk'umudiyakoni n'umukristo runaka cyangwa se bombara abadiyakoni, ikibazo cyabo gikemuwe na gitifu, na ntago byakagombye. Umushumba cyagombye gukemukira mu nzu y'Imana, ibyabereye mu nzu y'Imana bikemukira mu nzu y'Imana. Ariko nyine kubera ko ubwera bw'itorero bwangije guseserwa, abantu bararangaye nyine nta kundi. Ndabona uvuga ngo mu gihe bihe turimo ntago birakomeye kurusha ibya kera. Kajamahe birakomeye, ariko niko bakwita bagemahe. sorry ibihe bya none birakomeye. Ubuse nakubwira ngo iki birakomeye? Impamvu bikomeye ubu ngubu mba ndi kubwiriza cyangwa se ndi gutambutsa ikiganiro, ubwo ndavuga bamwe muri ba bandi baseseye rwihishwa, mba ndimo ntambutsa ikiganiro ngo ni nkirangiza, urahita umpemba, urahita untegera, urahita umpa amafaranga. Ibyo nibyo bihe dusohoyemo. Ariko kera siko byahoze. Twajyaga mu ivuga butumwa, umuntu agafata ibirometero n'ibirometero yikoreye ingoma, akagenda ibirometero yambaye rugabire, ugiye ku murimo w'Imana kandi abantu bagakizwa. Naho uyu munsi nibyo nahoze nkubwira, niba we narabangu ni iterambere ryanabiteye da, reka mvuge ko n'ubuzima turiho bugoye, ariko abantu bakabije kugira inda nini. Abantu bakabije kugira inda nini mu murimo w'Imana. Dusoza ikiganiro, harakorwa iki rero? Abantu baritiranya ibihe, ukabona ibi bihe ntabwo ari kumenya kubyitwaramo. Bakora iki abantu? Bakora iki abakristo? Bakora iki? Reka nkuvuge icyo nakora nshingiye ku ijambo Yesu yavuze. Yaravuze ngo nubwo ibyo byose byaba bibaye, icyo mutegetswe ni ukubura amaso yanyu mukareba mu ijuru, kuko gutabarwa kwanyu kuzaba kugize gute kwegereje. Ubu rero icyo umukristo yakora, umunyetorero icyo yakora, icyo namubwira, icyo nanjye nakora, ni ugusenga Imana. Kandi Amosi ibice bitanu umurongo waho wa 13 haravuga ngo ibyiza ni uko umuntu wese yakwicecekera kuko ari igihe kibi. Abantu rero baba bari mu ntambara z'amagambo, mu ntambara z'ubuhanuzi, mu ntambara zo kwihuta ngo nanjye reka mvuge Imana yavuze. Erega iyi Mana usibye no kwihutira kuvuga ngo iravuze, nayo ubwayo ni nyakubahwa. Ntabwo ibyayo ari ugupfa kubisesaguza. Yesu niwe yavuze ngo ntabwo mfite ibyo kurya by'abana ngo mbijugunyire imbwa zose. Iby'Imana nibyo kwitondera. Iby'Imana nibyo kwitondera. Rero icyo nagira umukristo unyumva, umunyetorero unyumva, icyiza yava mu ntambara z'amagambo, ntabwo icyiza ari kwihutira kujya guhanura, ahubwo ni ukurarama tugasengera itorero, tugasengera abantu b'Imana, natwe ubwacu twisengera, cyakoze dukomeza n'imyiteguro, kuko kugaruka kwa Yesu ko ni ihame ridakuka, Yesu azaza. Rero abahubwo abantu bakomeza muri ibi ngibi by'impaka ni iki? Yesu akanabatungura, wangu we ntibakiri muri ibyo ngibyo.
muri make turi mu bihe by'impaka kurebanaho bihe by'intambara nibyo bihe turimo ibyo intambara nago zizabura nago zizabura kuko muri imbyavuze ngo nago azabura intambara naga mahora azahora keretse Yesu atsembye urupfu n'ibyago rero abantu bashaka kuguma muri zo muri ayo matiko y'intambara nk'ibi ngi bubona mwitorero ibi ngi bubona biba bakaguma muri ibyo ahubwo bamugani umunsi ukazabatungura umwanya wo kwitegura warabuze rose nabo ngiye gutaha ubukwe nkajya gushungera ahantu abantu bari kurwana nasanga babimaze urakoze cyane evangeliste JMV ibi bihe rero turimo nyine biteye agahuge ya rujijo abantu ugasanga buri wese aravuga uko yishakiye ati abantu barinjiwe habamo icyo bita kurusirikwi basengere rero turagusaba ngo ubasengere ibi bihe buri wese amenye uko abigenda urakoze burya nyiri umupfu niwe ujya hanuka nasenga ariko umuntu wese agafata intego yo kuva mu kajagari ahubwo we ku giti cye Yesu ari ku musaraba ngo abagore baramuririye bararira ngo bikubita mu gituza ariko ngo yarababwiye ngo yemwe bakobwa b'i Yerusalemu mwekundirira ahubwo mwiririre mwebwe n'urubyaro rwanyu urero ntangazwa cyane n'abantu barangazwa n'abandi kandi nabo ubwabo badahagaze nk'uko Imana ibishaka ni kiranazira kujya gutokora Yesu yarabivuze gutokoza umugogo uri mu jisho rya mugenzi wawe kandi nawe wawe hari mu ndi mugogo rero icyo nagira inama abanyetorero icyo nabagiraho inama ni ukurarama tugasenga Imana niyo ifite urufunguzo rw'ibi bintu niyo izacangura ibidacanguye niyo mucamanza bakirinda no guca imanza bakirinda no kwihuta guca imanza kuko Yesu atazasanga bazimaze Yesu akaba urwacu niwe mucamanza utabera kuko abantu bo baranabera rero icyo nasoza mvuga ni ugusenga tukaba maso kuko Yesu ari hafi kuza gutwara itorero ntazadusange muri aya matiku no gusebanya no kugira gute ahubwo umuntu wese agume mu mwanya we kandi agerageza agume uko ari Imana ikimuhamagara yego kandi bakarwana intambara nziza ya urakoze cyane reka dusenge Imana Mana data wa twese uri mu ijuru ise w'umwami wacu Yesu Kristo turagushimiye umurimo ni wawe niwe twaganiragaho kandi niwe nyiri itorero Kristo wari meneye amaraso menshi ikorogoti ku musaraba inyabihanga uyava ku bwa benshi kugira ngo abantu bazakwemera bakakwakira bazahabwa ubugingo buhoraho ni nayo ntego ni nacyo werekaniwe ni ukuza kumaraho imirimo ya satani no kwemera gutanga ubugingo bwawe kugira ngo umuntu uzakwizera wese azabone ubugingo buhoraho niyo mpamvu waje mu isi abantu ntibakumenya icyo akoze bakumenye bose bakizera izina ryawe bafite indanite bahawe ubushobozi bwo kwitwa abana b'imana abo ntibabyawe n'ubushake bw'ubugore n'umugabo babyawe n'amaraso gushimiye muba wacunguje ayo maraso natwe turimo turasengera itorero ryawe ntabwo rigwa riracyahagaze ryubatswe ku rutare ari wowe haleluya n'amarembo y'ikuzimu naho yahaguruka wirahiye ko atazarishobora duhe kukubakaho uturinde kubaka ku bantu uturinde kubaka abantu barashira abantu n'uburabyo burahunguka reka tukubakeho haleluya umukobwa unyumvise umusore unyumvise umugabo unyumvise umubyeyi unyumvise nakubakeho kandi umuha imbaraga zo kurarama kuko aratubwiye ngo nitubona ibyo byose tuzararame turebe mu ijuru ibyo byose ni ibiki ni intambara z'urudaca n'uburwayi bw'ibyorezo n'ubugome bwagwiriye ibyo byose ni ibiki n'ibintu bitigeze kubaho turi kubona ni ukurarama ndasenze ngo unyumvise wese muhereze imbaraga zirarama kandi umuntu wese mwami nyiringabo aharanire kuzagera mu kiriya gihugu kiteguriwe abera bakazagera badafite ikizinga cyangwa umuhanyari nange ushoboze n'aba turi kumwe bose ubashoboze mwami imyiteguro yacu yo kubonekaho umugayo kugeza ku rujya munsi tutazi ariko mwami wowe uzi kandi igihe cyawe ukaziheshe icyubahiro urakoze rero ngaho rinda itorero rinda igihugu rinda abanyarwanda rinda abantu bose bakumenye bakizera izina ryawe kandi mwami hagati y'ibihe bikomeye umuntu wese ujya umusura ku giti cye mwami Imana kuko wavuze ngo muri iyo minsi abasaza bazarota abasore bazerekwa mwami umuntu wese asurwe ku giti cye kuri abantu murunda bangabo Yesu kandi Uwiteka we ubarinde kurwanira amagambo kuko ntacyo bimaze ahubwo bigusha wumva urinde abantu kuba inzitizi n'inkike zituma abandi batinjira mwami Uwiteka usuka umwuka wawe kuko ya misi y'imperuka tuyirimo usuka umwuka wawe urakoze ndagushimiye umwuka w'Imana aganza imitima kuko abayoborwa nabo aribo bana b'Imana mwere umugisha umunyamakuru kandi twebwe twese uduhana umugisha mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo urakoze cyane amen.
Arakoze cyane Evangeliste Jean Marie Vianney, tumushimire cyane yagize neza kwana natwe mu kugaruka cyane kuri ibi bihe bya none n'ibya kera nuko kwinjiranamo abahamagawe n'Imana abahamagawe n'abihamagaye ati maze gutera sirikwi ni sirikwi rero muyirimo sirikwi ahubwo kuva muri sirikwi biragenda gutera sango wese ahinduke ku rwego ruhande wakoze cyane kwitabira ubutumire bwawe urakoze shiti yanjye nakwishimiye nange nakwishimiye nange nkomeje kubakunda nabishimiye mwese turabakunda cyane ku Kwizera Yesu TV tubagirira icyizere tuzajya tuhora tubazanira abantu batandukanye kugira ngo tuganire nabo yenda wakumva ibikureba byibuze bikadufasha kumenya ko tugenda mu rugendo rwa none thank you so much ibyo byiza kuri mwese bye bye Yesu niwe shuti ya Katkuzu zanasi.